ku wa kabiri umuhanzi rayidaman uramubona ni umuntu wubashije cyane muri No indasitiri yagize gutya avuga muri interinete avuga ko yigeze kugerageza icyo byagoye ni ubwenge cya mugo ariko yakinyweyeho rimwe ari nabwo nyuma yongeye kuki kimweho abantu benshi bakagira ibitekerezo bitandukanye batera rayidaman ukuntu twamwubahaga ari umuhanzi udasanzwe ndetse batanakekeraga imico nk'iyo mibi ntabwo yarakwiye kuvuga ibyo bintu mu ruhame yuko nawe yabigerageje ati kuko ntaatandiye n'abandi uwongubwo mm. abandi bakavuga bati ni byiza ahubwo kubera yuko yatanze testimoni ndetse 'abinywabo barumva ko nimba yarashoboye kutagikomeza nabo bakivaho wewe mm. mu bitekerezo byawe urumva yarakwiye kuvuga ko nawe yanywekura umugi amin kuri mugonibyo kubivuga se ari cyo bitwaye n'ababinwa huko bavuge ko babiywa <laughs> <laughs> bajye batwigisha ibintu n'ubundi usanga niyo wabimenya akajana nta kintu biraza kukumarira kuri muri sosiyete rusange rero numva bakajyanyeho isomo rya ryahaso umuntu runaka ufite icyo yagezeho yaciye mu buzima bugoye akajya kuganiriza abanyeshuri akababwira ati biguca na gutya ufata umunyeshuri ukamurebera muri icyo kintu cy'ikihisho agasohoka nk'aho amujugunye muke araza n'ubundi ahitabwa muri ibyo bintu usanga ari abanyeshuri benshi bari gufatirwa hehe muri ibyo biyobyabwenge bwenge kuko nta muntu umaze igihe kinini mu buzima bwo hanze wapfa gushukwa n'ibintu byose ariko usanga abanyeshuri bakiva mu mashuri bahita bikubita hano hanze ahita asanga na mugenzi wiwe wavuyemo umwaka ushize nawe cyaramubaze ahita amushonesha ati reka nkwereka sikiriningi iti bigufashamo byose bigende neza ugasanga bari kugenda babashukira muri ibyo bintu ejo bundi nibwo nahaciyeho nk'iminsi mikeya nibwo nahuye n'umwarimu watwigishaga icyongereza turaganira numva ukuntu ari gukoresha icyongereza haza akayikoresha muri dani numva yari abe ishyira kintu cyarangabaje adafu ariko hari umuhanzi wabiririmbye doye icu wo yisura hayiva harko uba wumva ufitemo umuntu ukuririmbera ngo uri kabucura n'ubundi uri bucura sibyo ariko nyine kubera ko uri bucura uri kubyumva neza cyane we ntabwo uri bucura na n'undi bucura ntese we kubyumva turi kubyumva nyine nibaza ari umutipe uri kuririmbira atabivuga ko wavutse ku kubabyeyi uri bucura ahubwo uri bucura mu bakobwa kuriwe ese njye kibyihishe inyuma si kimwe bibuzera niba namwe nyine noneho n'isi yaracuze nta n'undi mwana uzavuka buriya ese wese ntica atabaho kuri buri muntu ntagire umucura we buriyara wabucura buri rugo rugira bucura uwo wugira bucura se nawe uri bucura ntise nta shira ugira nuko twaramubajije aratwihorera wabona ntabwo ujya upfa guca ku ruhande uwo wugira abashiri benshi uba ufite umutima munini abasanga n'abasore benshi nk'abangavugiraganyije umuntu wese umwikundira undi amukunda nange gusa ntiwaburiba akwire munsi wakanga umuntu wagukunze bagufite ikibazo ntawe ukunda by'umwihariko se umukunzi wawundi ushobora kubwira ati ni gapani bose banywenda ku kigero cyiwe bose wabarunda amagozi ariko nyine bose nyine tuba none se umuntu yagukunduka mwana rero yari yishyuyeho ntabwo nenahitamo aho aaa ni uko utarahitamo ariko nibura uba wumva ushaka guhitamo cyangwa nyine kuba utarahitamo ni byiza nyine bose uzabasha kumwitisha mo nyine niba uzabikora ewe uzaguhereze impamvu irutiye abandi bose nayo nyine basagira nakunda udahungura ukunda ariko nta kindi eeeh eeeh yamukubagira ngo urananiwe byatare abona nibura ahubwo ndatuje ntiyari kumwe n'umvago gusohora birananiza indirimbo ngo ube uriya uwo muntu aba amaze igihe kinini akora ngo birananiza akabisi iyo ageze amahirwe akayisohora ntibiba yamuvunnye indirimbo se abona yuko biguha kuraje kubera ko uba umaze gushyira hanze poroje yabo hari igihe bigusigamye imvune uriyegereza biragera cyane ebana neza kubi indirimbo uziko mani none indirimbo ushobora kuyikora nyuma yo gushyiramo amabit akazamo umucuranga gitari mbere y'uko isohora isohoka urikumva ibyo n'ibyo bigoye ariko ibyo yamuhaye abikubwira kundusha ndushe utweto ntabwo tuba tuzi nyine amacenga amucamo kugira ngo duhereze ibintu bimeze neza cyane Okay. Nini ndiri mbasa subi hari jini ndiri na nne subundo ana muga ni wa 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 mazibu kora gasuka gasuhori bjo wa kose inyungu chwe jisi gaye na kuruhu kimbu na waji zeno na Eh nuno waji zeko aile menta kuku mama ya kina mama. Wai Brenda? Na yumba. Buri tuko hawa yu. Yamanu. Nukwa ngo yamanu aile mentu awa huz agahukaba kahuye agahuka mubyo numunyutse cyangwa se agaheri bakahuye numushimi n'umushimyi bona kuntu agaheri nko kumurika kigira krkajya hari nk'umuntu ba uzi gushimaiyo nyineumushimyi mwiza ehh ahubwo gukandara agakanda ahahaha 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 muntu ushobora kwandika nk'ikintu nyine nk'ubwo ngewe kabucurane numvaga ari ibintu byo mu rugo nyine aba sibilingizi ariko niba wisobanuye nk'umusheri cyangwa iki ubwo habaye iyo isobanuye iki n'ehh habaye se isuzu ko ari mu muco nyarwanda gusuhuza abantu indirimbo ya sima indirimbo nyine urwumva ni umuntu wizihiwe mbona uri kwisuhuriza abantu mu kabari cyangwa se yego yegnjari kubaza abandimwe namwe hamweiriko birajenda ariko wenda hawe turaza no kwivugaho mu buryo bw'umwihariko ariko yamana n'umuntu nkunda ibitekerezo byo kubera ko ibitekerezo byagutse ku ashobora gutanga ibitekerezo no kuzindi subjects ziye zitandukanye ku munsi wejo ku wa kabiri umuhanzi Riderman uramubona ni umuntu wubashye cyane muri no indasitiri yagize gutya avuga muri interiviyu avuga ko yigeze kugerageza icyo byabwenge cya mugo ariko yakinyweyeho rimwe ari nabwo nyuma yongeye kuki yakinyweyeho abantu benshi bakagira ibitekerezo bitandukanye batera Riderman ukuntu twamwubahaga ari umuhanzi udasanzwe ndetse batanakekeraga imico nk'iyo mibi ntabwo yarakwiye kuvuga ibyo bintu mu ruhame yuko nawe yabigeragira ati kuko narataniye n'abandi ubwo ngubwo abandi bakavuga bati ni byiza ahubwo kubera yuko yatanze kwiye atanze tesitimoni ndetse n'abarubinywabo arumva ko niba yarashoboye kutagikomeza nabo bakivaho we mu bitekerezo byawe urumva yarakwiye kuvuga ko nawe yanyweye ku rumogi n'amenyo kuri mugo ni ibyo ariko ubivuga se aricyo bitwaye n'ababinywa ahubwo bavuga ko babinywa gutwere ikingiri nawe uramucaje gutwere ikingiri bitange ikivuga uriya nyina urwaye indwara iratatu kugira ngo none se waba utavuze ibintu ukamenya aho umuntu arwaye n'ababinywa bagomba kubivuga kugira ngo bamenye aho babafashiriza bahereye niba bagiye niba nyatase ntayanyeka ko habaho ubundi buryo bwa rehabu n’ibindi buryo bwose bushoboka rero ni kubivuga muri ubwo buryo we niba yavuze yuko yabigerageje arimo akumva sibye akabireka nk'iyo ko ni umushyuhe yacitse kandi agomba kuwugamba urebe urenze ikintu kibi ugomba kukivuga kugira ngo n'undi muntu atazatsikira abatekereza batise wenda wenda isura ya hip hipopu nibura yasigwe ivingwaga no kuvuga bati ariko ntabwo abantu bose baraperewe nko ibiyobyabwenge tereba rubahidamari ni umupapa arubatse kandi ntakibazo bakavuga bati reba burudoga ntabwo apfa gufungwa kenshi gashoboka na pana akenshi kanashoboka kwanza burudoga ntabwo byiza bivuga ko yigeza afungwa n'ubwenge twakoze ikiganiro akamwira ko byamubaye ariko abantu ntibabimenye rimwe urumva nimba noneho ubungubu bagiye kuvuga bati na rubahidamari nawe yavuze ko yabinyweyeho hipopu ntakuntu biri kuyishyira noneho mu kangaratete muri ubwo buryo bw' niba umuntu ashobora kuba ari poroduwe kumwe sigara nk'ibyo biro by'ubwenge nta bantu babikora kandi si bihabase si bihari cyane tujya no ku ruhinga niba umuntu yarabaswe nabyonkeka ko mu kintu cya mbere cyo nakubwiye ngo kugira igitekerezo byonyine cyo kuvuga ati “ bino bintu nicyo by'ubwenge runaka hakagombye kuba ahantu umuntu ajya kwirega kuvuga ati njyewe bitewe n'ukuntu umeze gutya nabaswe na kino kintu udashaka ubufasha ubu nubu ndashaka kureka iki kintu kubera ko kiranyangiza ariko usanga banga kubivuga kubera yuko niba nabivuga barahita babafunga bagahita bakora ibyo ugasanga babamuri ubwo bwoba ubwo bwoba rero bugatuma bakoreramo amakosa menshi cyane kandi urabizi kunywa ibiyobyabwenge byinshi cyane ni nako umubiri ugusaba byinshi cyane rero bakazajya kubimenya n'ubundi kujya gufungana nta n'umuntu bafunze bafunze mu by'ukuri icyo yari amaze kwangirika ni hahanduye usanga babafunguye uramutse usanga wa muntu nta kintu kumufunga bimumariye ahubwo bimutesheje igihe mbese bamuhaye agatamu kuko kugira ngo abereke ariko arahita agaruka yongere abinywe ejo bongere amufate bongere abinywe gutyo gutyo ariko habayeho nk'ahantu umuntu avuga ati ngiye kuri ngewe icyo by'ubwengekira bangamiye iki niki akabivuga bakamufasha bakamuganiriza bakamumenya kuko ni inkomyi nk'izindi zose kuko ibiyobyabwenge byo umuntu ashobora kukinywa kigahita kimufata kandi mu by'ukuri ku munsi wa mbere akinywe yakinyweye yumva ko adashaka kukinywa akarinda kinamufata kinamwica akishaka kukireka rero

we nyina zategerereza iwawe bamufate bamujyane muri byawe ibyo kuba umwana wa ngofero ibyo binyobwa bya yanyweye niwe babimuzaniye kuri tebo kandi ntabwo ntabwo ari kwa ngofero ntabwo ari kwa ngofero kandi babimuzaniye kuri tebo babimuteze mu nzira ze ni nko kuko urubyiruko urabona ukuntu tumeze turashaka gutera imbere byihuse cyane turashaka kumenya ibintu byinshi rero hari muri izo nzira niho badutse babitega bagenda babishyira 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 buri muntu ujya kurokoka akarinda saa no no kuri ino generasiyo akarinda saa nta kintu runaka kimubayeho runaka biragoye kubera ko inzira zose ducamo niho biruzuye niho biteze n'ubundi uragenda ugongana na byo ugongana na rero ndumva hakabaye n'ubwo buryo bwo kuvuga ati na bimeze gutya na gutya gutya na gutya bakanigisha abantu abantu bakava nyine mu kugira nta kintu bakora mu rwanda iyo abantu nta kintu bakora bari gukora ubusa niho havamo gushaka ikibarangaza ikibatuma bajya svingi kugira ngo nyine iminsi y'icumi barebe ko iminsi ya icumi ahubwo na leta ikwiye no gufata nk'uko wamuganye igafata nk'uko rayidaman aba yabohotse nk'umuntu ufite uri imeji nini akabivugaho bakamukoresha mu ma kampani akabwira abana y'uko bishoboka ko nawe ya cyane cyane mu mashuri mu mashuri niho bitangirira nk'ubu ngubu mu mashuri nta n' nke ngewe nko ku igitekerezo cyane ahantu nize bago bagiye batwigisha ibintu igikwiye wapi bagiye batwigisha ibintu n'ubundi usanga n'iyo wabimenya akajana nta kintu biraza kukumarira muri sosiyete rusange rero numva bakajyanyeho isomo rya hasi umuntu runaka ufite icyo yagezeho yaciye mu buzima bugoye akajya kuganiriza abanyeshuri akababwira ati biguca na gutya ufata umunyeshuri ukamurebera muri icyo kintu cy'ikihisho agasohoka nk'aho mujugunye muke araza n'ubundi ahita agwa muri ibyo bintu usanga hari abanyeshuri benshi bari gufatirwa hehe muri ibyo birorwa kuko nta muntu umaze igihe kinini mu buzima bwo hanze wapfa gushukwa n'ibintu byose ariko usanga abanyeshuri bakiva mu mashuri bahita bikubita hano hanze ahita asanga na mugenzi wiwe wavuyemo mwaka ushize nawe cyaramubaze ahita amushonesha atireka nkwereka seringi iti bigufashamo byose bigende neza ugasanga bari kugenda babashukira muri ibyo bintu bakabanjirije kujyana abasane cyangwa se abandi bantu cyangwa se undi muntu wageze ku kindi kintu runaka akajya ajya kuganiriza abanyeshuri hakiri kare bakava mu mashuri bashona bazi gukora igikwiye bavuga ati iki kirakwiye iki si gikwiye ikindi bakemera icyaha bakemera ko twanduye nyine si yaranduye bakabyemera bamara kubyemera bagashaka uburyo babirinda kunde kuko byatugezemo birahari nyine bagashaka inzira runaka babirindiramo kugira ngo ibintu bikomeze bibe fureshi ariko ntibitagenda gutyo mu by'ukuri ese koko uzangira umuyobozi uzajya kuyobora bibiri na mirongo itatu azayobora abandi ni ibisazi nawe agomba nyine kubayobora muri iyo sitile nawe akaza ari ibisazi kugira ngo karimo ubwenge bwinshi kubera ko wa reba nk'urugero tuvuge nsiko nk'ibiyobyabwenge byambaye nanagerageje kuganiriza umubyeyi wanjye utabyumva ushobora guhita amfungisha yego ntabwo ari ikintu nyine umuntu yumva nk'ikintu gisanzwe umuntu wese tuvuge ngiye brenda atenda breg mu gihe nabi ahita ahubwo ngendera kuri itazamufungisha ntabwo nyine ntabwo turabyakira ku mubiri nk'uko nyamana bivuze twumve ko ari virusi yatwatatse ntanakandide kurwanya tunyine tuyiherere mu mizi kandi kandi impamvu ngenekereza ko bishoboka ni uko mu ngamba nyinshi leta yarwanya ikagera aho izigeza iyo ntabwo ariyo yananirana muri urugamba rwari ruhari rw'uko umwana w'umukobwa yabaga yajyaga mu gihe cya piriyode atabizi ngo bizagenda gute ariko babaye furi babwira ababyeyi ati mujye mu gisha umwana imyaka cumi n'ibiri cumi n'itatu yuko ashobora kumva hari ibyatangiye guhinduka ku mubiri we abimenye si umwana amenye yuko ashobora gukoresha agakingirizo mu gihe kwifata byamunaniye mu gihe wasangaga umwana we azonga zimwe mu mubiri wamuriye nta kindi byagakinzaterwa ubitekerezo bahita bamufatirana na pahinda zitateganyijwe bigatabiwe wajyaga kuri butike aho bwa bwatekera no kukagura bakabibwira amahumbeho atetse umuhungu wawe kandi ariwe uza kugura udukinzi ngo umukiriya wacu byagenze bite ariko ukamubwira ikintu kimwe babonye muri bwo kuvuga ngo rehab igomba kujyamo abantu runaka sibyo ndakeye ko ubufasha batabukwima

bakamfasha none se ukumva ko aba bakozi bakora muri ibintu umuntu wese ufashwe ku ngufu ashobora guhita ajya kuri isange bakamurebera ibintu bishobora kuba nyine accessible ku buryo nyine umuntu wese yakumva nyine ko ari uburwayi butwugarije reka ni ibintu biturimo ni nko kuvuga ngo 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 ikintu cyageze mu bantu arata nibashyiraho nibashyireho ibyo bitaro sibyo bakumva ko biri furi ba bantu ba konsimiga reka ni ibitaro ntibabanze ubwamba bakire ko ntibabanze babyakire kuburyo umwana abwira umubyeyi icyo kintu akamwisanzura akamubwira atari kumwaka ababyeyi b'abanyarwanda nabo bakwiye kumva icyo kintu umwana buriya reka nkubwire kubera imitsurire bagira no gushaka kwerekana uruhande rurakaye cyane abana ntabwo bisanzura ku babyeyi babo kandi kuko mu by'ukuri amwisanzura mu bwatari ko runaka uziko yamuhaye isigara umubyeyi urumva umwana yisabivuga ku itangiriro rya mbere arabivuze kubera ko yisanzuye ku mubyeyi yaguhaye isigara bibi akamwigisha kuko kwigisha umuntu ni ukumuganiriza cyane agarukemukubita ntabwo gishobora gukuraho ikintu ahubwo agira ngo uramwanze rero numva ari ubwo buryo byagendamo kandi biragoye ariko na none birashoboka birumvikana cyane ahonga bavuyemo ibintu byinshi cyane hari n'ikindi kintu ya mpano yavuzeho nibyo nakubwiye ngo ya mpano akunda kugira ibitekerezo byinshi kandi byagutse avuga ati mu ishuri nk'ahantu yize bamwigishije ibintu byinshi ariko byinshi ugasanga bimwe muri byo ntabwo bikenewe hari akantu wise ngwenda nk'isomo rya haso ku buryo hashobora kuza bakigisha nk'uko twiga fizike bakakubwira bati ibi n'ibi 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 bikazamo hasi n'uburyo bwo gukemura ibibazo byo mu buzima mu kizamini uramutse reka tuvuge aba ku mukobwa uramutse uri umukobwa ufite ikibazo cy'ibihumbi magana atanu ugabura n'umuntu akagura ati turaryamana ngo magana abiri wabigenzute ubwo buri wese bakamuha amanota kodinga yuko yagisubije bitewe n'uko yigishijwe nicyo cyaba ari igitekerezo cya fureshi nyine bakakwigisha ku buzima bwo hanze bakareka ku urabona umwana ari ku ishuri aba ameze nk'umuntu upfutswe uri kwigishwa ibyo ashaka bashaka aba kandi ugasanga n'uwo mwarimu umwigisha mu by'ukuri ntago ntago agerageza kumubwira ibintu by'ingenzi ku buzima busanzwe ariko umuhati iyo mibare myinshi cyane myinshi koko myinshi pe kandi yakamwigishije ukuntu ubuzima busanzwe n'amahirwe akora cyane noneho niba bigisha kenshi batari kuri kapasiti yo kumva ko n'abiriya batwigisha ari byo biba apulikebo mu buzima busanzwe hari isomo twize muri kaminuza ryitwa sitokasitigisi sitokasitike ni isomo rivuga yuko nta kintu kibaho nta mpamvu cyangwa nta n'ikintu kibaho kidafite impamvu babuze n'izi butare ni izi butare ubutare mu bintu ntarabyihira muri kaminuza ni muri nyir'inzi fakirite ya sitatisitike hari isomo ryitwa sitokasitike ariko narasuvuye ubutare nyuma y'umwaka n'igice imyaka ibiri nibwo namenye ko iryo somo risobanuye ko icyo rigamije nukubwira nukugaragaza ko nta kintu kibaho nta mpamvu mm. nyine ikintu cyose kibaho kubera impamvu mm. kandi ukanya kuba mpano hari impamvu byabayeho mm. kuba brenda waravutse uri umukobwa hari impamvu mm. stochastic ishobora gusobanura impamvu avutse uri umukobwa no kubona kino kiganza cyihari warametirije iyo sitokasitike warayimetirije nyine ahubwo igihe kibabasha bayitwigishaga ntabwo bari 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 ku buryo ubyumva mu buryo n'ubuzima twapurikaga amaforumire n'ibiki byose tukabisoza ariko nabwo nabyumvisha ari akadokimantere ndebye babivugamo sitokasitike ejo bundi nibwo nahaciyeho nk'iminsi mikeya nibwo n'ahuye n'umwarimu watwigishaga icyongereza aha turaganira numva ukuntu ari gukoresha icyongereza haza akayikoresha muri dani numva yari

bashona bazi icyo gukora ntabwo yajya kwigisha arahembwa ibihumbi mirongo itanu yajya mu bindi nubundi abajya kwigisha nawe byumve nyine abafata uwo mushahara byumvewumve nyine uyoboka iyo nzira ntibabonjesha amafaranga nta mafaranga leta ashobora kuba menshi buriya hari imyuga imwe n'imwe bidasaba no kuyikora kuko hari amafaranga menshi ahubwo ari pashoni kuko buriya nta mafaranga wabona wahereza umwarimu nta mafaranga wabona w'umusirikare cyangwa umuganga abo bantu batatu uretse ko uba ubikunda gusinywa nta kindi cyatuma ubikora kuko kumbwira ngo ngewe ugiye guhagarara imbere y'akabari abantu bari kunywa ufite imbunda uri kubarinda nawe ufite amafaranga mu mufuka wakwinjiye mu kabari uretse pashoni yonyine nta kindi cyatuma ukorera umwuga ya uri kubibona so rero reka two kureba mu buryo bw'amafaranga ahubwo tubere mu ireme ry'uburezi muri rusange kuko amafaranga baba bahatiriza kujyayo ubwo ni amahugurwa ku barimu cyangwa se abigisha wemera ko muri ibyo bintu ari kuvuga ngo hajyayo ngongonga kubera ko ngo bikunze hari n'ugiye yabuze indi nzira indi ishuri ngeye birashoboka ntago itubaze nta ribi nyine reka njyeyo nta mpfunzi uri kumva rero barahari baruzuye rero duhumva ko haba hariho akantu gatubutse byibura umuntu akajyayo bakanashyiraho n'ibintu bikomeye cyane uzi ko hari igihe abarimu bigisha abana kugira ngo barasaze ntibikinko ntibadukubitaga ntabwo gatose uyu muntu yamubitaga gutya kugira ngo menye cyangwa yagira ngo amutinye gusa mshyiremo igitinyirongo ni umwarimu yego mwubahira icyo ntabwo yamubitaga ngo menye ubu wayadukubitaga kugira ngo tumutinde urumva nk'iyo myumvire ukayishyira mu mwana bere hatari mbere hatari ariko uko bizagenda biza nyine mugana igihugu kiba agenda n'ibindi bigiye bitandukanye ntabwo niba umwana yavuga ngo ahite yuzura ingobyi nibura ubungubu ubona yuko hari ubungu turi kuri leva abana bari kuza muri purayimari muri materinire umwana avuga igifaransa cyiza icyongereza cyiza umwana akagenda akaba yafata sipici imbere y'abantu magana atanu akavuga ni abana babakiri nyine ariko bizatangirira aho hejuru aho navukiye

kandi nabo benshi twese turi abasirimu ku rwego rwiza tuzi gukora igikwiye kuko badutoza kujya imbere imbere se ni imbere turanarenga aho turi tujye n'ahandi mubare uzagenda nta kintu uri kuvuga uzi uzagenda z'ubwandu n'ahandi gute icyongereza umuntu yamenya mbese mberudu ntasigaye akivuga yego ariko reba ahantu abakigiye angana

urumva ko ni fureshi bya ubwo muri ibyo birimo byose wumvishije biramutseje bari ngombwa yuko ubona nk'akazi kagusaba izo ndi menye wakabona ntiwakabona impapuro yaba ari ikiragi oya oya reka nk'ubwirinzi ese ntarengwa kwaka ibiryo muri izo ndimi zose icyo nicyo cya mbere nk'uko uba mu giswahire ibyo biranoroshye ahubwo igiswahire ni cyane reka nkubwire no kuyungurura ibyuma ibiryo pita yabiririmbye mu ndirimbo ze bivuge icyakura sibyo ni patiye ni ukumuhereza ni patiye cyakura none isi uno nsi waba ujyanwe no kurya gusa eee indabura ni sawa cyane yamwano yashyize hanze idirimbo rumuri twanayikomoje yitwa hawayu nyarumvavuga yuko elementi kumubona ndetse n'ibiciro biba bihenze byaroroshye kujya gukorana na elementi ntibwibintu ukunda nyine ugomba kubitangira igitambokandi elementi yararenze elementi n'umu porodise watanje rero kugira ngo umugereho nawe warabyumva ugomba kubitangira igitamboukabiruhira ukabyishyurira yego kuko nyine uba wiyemeje nyine gukora umuziki kandi ibyo byose hari ukuntu wmwegispegitingaga mbere y'uko mukorana hari ukuntu uba wumva umuporodise cyangwa umuntu wundi uwo ari we wese mutarahura cyangwa umugirane mutindane wamufataga guti wumvaga ari umuntu umeze gute noneho muramuhuye ho wasanzemo imeze ari te rimwete tuziranye kera ngo nuwa ndikodinge na ntuwazagwira twari dusanga tuziranye rimwete ni ibitekerezo bye biba biri imbere y'ibindi byose mbombo ikindi afite ugutwi ko kumva nyine gikwiye mbombo ikindi akunda akazi ke cyane aha ikindi… kuba umuhanzi nta kintu byamwangije hose ku buryo bishobora gusubiza inyuma nyine uburyo umwanya ahereza abahanzi bandi mbo…herero menti rero ntabwo nzi inzozi ziba afite ariko byose si kabishoye yaba kuri rimbo mba kabishoye mbo yaba na production arabishoye ikintu ikintu na wenda nkunda nawe kumwibwirira nuko iyo habonetsemo kurengwa ku mpande z'ibyo bintu byose biba nabi ngo hasabwa kubikora neza nk’uko yiyemeje nyine kubikora hirya hari abahanzi nyine basohora porojecti zabo ku yindi porojeki ku yindi nyine buri kwezi buri kwezi akaba afite nk'indirimbo cyangwa urabona kovuga ese gusaba gutya indirimbo ntibyatuma n'iya mbere itarumvwa cyangwa se itarakundwa hakabaho n'abandi bahanzi bategereza poroje zabo hakagiramo umwanya wo kugira abantu binjoye iyo ndirimbo we nk'umuhanzi wo nka ya mpano waba peferaringi iki wahitamo iki izo ndirimbo aba afite ubwo bushobozi bwo kuba zihari kandi ziri kuri sitandadi nziza buri kwezi yazisohora ntai bipaka indirimbo cumi ku mwaka kuko si nyinshi wumva indirimbo ntago yumva indirimbo imwe arahindagura so kandi umwaka ni munini mm. so, indirimbo bazumva ba ahubwo bakwiye kwishyiramo gukunda kumva imiziki mm. no kuyireba kuko urabona mu rwanda gucuruza uh, imiziki kuri platform navuga ko uyu mwaka aribwo bizamutse cyane mm. ndi ikindi gihe ntago byari bihari mm. ugereranyije no mu bindi bihugu so rero dusabwa gukora cyane tukazamura imbuga zacu nkoranyambaga zo kuri digito puratifomu wodi puratifomu kugira ngo izi nyemezabwishyu dukora izatugirire akamaro ndetse izakomeza igirire n'akamaro n'imiryango yacu n'abazadukomoka dusabwa kuba dufite indirimbo nyinshi cyane kuri izo puratifomu rero nk'umuhanzi ufite ubwo bushobozi bwo kujya asohora izo ndirimbo buri kwezi yabikora kuko ni byiza kurushaho yego ntisaba cyane ino ndirimbo nakunze videwo yawe niba uyikoze 8 beyiti beyiti eyayikoze neza kabisa urabona ko ni video yashyizemo nyine tu kwenjoringa ahantu hose mu no mu mihanda ya nyamirambo murakubita kabisa urabona ko yayikoze neza ubwo n'ubundi urebye yayo ni ayarakomerera nabi niba ari wayikoze kabisa nubwo rikoze neza cyane beyi kino muzima cyane yego ehh niba nakoze guru kandi nawe twazanye niwe wankorera ividewo ya mbere anakoze videwo bwa mbere so n'umuntu wanjye niba usanga nkorera imiziki arabizi cyane aba yakomeretse aho kare niba bamusobanukirwa azabamererana nabi cyane ni sawa cyane turagenda twirane n'umusozo kubera ko n'igihe nacyo kiba kiri kwiruka ariko ya mpano hano dufite gato utuntu amenyo ni amasano makeya tugira ngo twubaze twumve amasano ni ako n'abantu baba bafite icyo bapfana kuko wikanze isi mufite abantu mugira icyo mupfana se ndikanze kuko arigendera mu gihe ushaka gutekereza ku masano ngo ndi kubiyoberwa ku giti cyane aho yaba n'ibyo mubaza byo biroroshye

nabishyura kumva babababurabizi bro hanyuma se abana ba mushiki bawe nabawe baba bapfaniye abana ba mushiki bawe nabawe ababyarubwo n'umbwa se ubwo byose ubizi umuhungura ok sawa abana uzabyara niba byara abandi bana abo bana bazabyara bazaba ari iki cyamama wawe cyangwa papa wawe wowe uzabyara abana abana bawe babyara abandi bana abo bana bazaba ari iki cyamumawe cyangwa papa wawe abuzukuruza ku ntungu byose ubizi uri kubaka amasana atazi n'ayo atazi n'ayo kigali yazo ok sawa kamubaza akandi gato ashaka ko karakomera ngo ni ako kose kabyereka turekere aho ngaho utababye neza nk'atugufata nisaba cyane ngira ngo wenda ndaguhereza n'umwanya ugire ikintu ubwire abana bawe badukurikiranye kubera yuko hari abantu bagukunze mu ndirimbo zose zigiye zitandukanye unatubwire ku byerekeranye no guhindura style, hari abagukunze n'umuntu wari ukuntu akoraga uwo muntu wari uzagwira wicu uraba ukumva ko n'indirimbo zituje ariko waje kudutamo hariya bari kutwikubita unadukubise hawayo ukumva ko n'indirimbo zitandukanye uri kugerageza gute kwihuza nabyo unagira ikibwirahure udukurikiza tukagenda kumusozi ikintu nkunga mbere ni imiziki kandi imiziki imiziki ni myinshi imiziki yahozeho urumva ko rero ko mwa aritiste wumva imiziki ndetse unakunda imiziki ntabwo yabura si ijara irimbaho nubwo yabura njyana akoramo mbo kuyifata nkavuga ati ngiye guha ntushya mbere cyo nkora uwo muntu nandi nabahaye ubutumwa nkora uwo urizabura mbawe ubutumwa ntabwo naba ndi muto ntabwo ndi mukuru cyane ngo mbifite ibintu ndaririmba ngo mbahanure Nahise mvuga ati kwe nikandirimbe ku rundi ruhande ngira mu buzima kuko umuntu ntago agira uruhande rumwe gusa ndirimba ndi ndikwigurira ndirimba hawayo n'izindi nzagenda ziza gusa izo mpande zose nzagenda zatakisha eshatu iyi isi amatwi iteguye poroje zingana iki nyuma y'ahawayo ntabwo rero njyewe biranungura gusohora indirimbo biranungura sinzi ngo nasohora ikibyana jana tungurana ubonye asohowe ipi cyangwa se umwaka wa kandi n'irindi ndirimbo asohowe ufite indirimbo wubitse muri sitade yomu yego nka zingahe nyinshi cyane wanyibwiye rero atari nka zingahe nk'eshanu eshanu murumva rero turacyashonje tuba cyameze neza bisaba cyane ya mpano akoresha ya mpano uri izagurira n'ubundi ku mbuga nkoranyambaga ya mpano uri izagurira ntagura ikiriho

up kuri buri segimenti y'amano tumusezerere aha ngaha ariko kandi afite n'indirimbo nshyashya yitwa howayu tugiye kuyirebaho gatoya kandi nawe uze kugenda uyishake uyumve kugira uko bimeze